Hehehe, natwe baradukunda nyaje comedy. Meze tukuzira muri no ketse yagiye meze bite? Ni sawa. Sawa. Hajya muri gucuruza ibitambo icyo kibaga cyawe se ubundi. Ubundi umuntu ajya kubaza ugasubiza ijya kwa agenda kubaza ati iyo baga ni bitanu. Ndakusubije ngo nyoko si yabishyizemo. Kwa nani ko se yarwamanye ko aje migana gutya byatubita mbesire. Nyoko yabishyizemo ahubwo se ahubwo uragashaka gutemo. Aterwa mu ruzi wa mbese uranamo nabigusabye wanuza wajya ugataha ukitabwa muri Nyabarongo cyangwa ukitabwa mu mugezi w'Umusamariya amazi minsi nsenga nagiye muri za nubature. Shagabanya amare nawe ndabizi uraturya. Ni ibiki? Urimo kunyungurira, urimo gushaka. Iyi bori irarenze, ntabwo mbivuga gakeya, iyi bori irarenze papa. Bivuze ko ino bori urafata se simbi. Ukifata ugiye fata akamukaru akabureke fasiti kamwitondo. Ntabwo ngo turatugana. Adometse ni uki gusa mu kote rw'Umusamariya ariko ndakura mu cyakwa subiza ibintu byawe ntabwo byo nicyo urimo kumva. Harya undi reka mbanze ubundi ufite umugore? Nta mugore njya nkimbara kuko nta mugore ngira. Aho ngaho rero niho mpita mbera muganga ndege. Ariko muganga, ariko abantu bose barakaze muganga se. Boro si ureba uzifashe. Boro uzifashe dore 3,000,000 bashatse bose baribona ku mateleviziyo uragenda ukamugira umugore siko mba nkubeshya. Adometse dore ikintu cya mikote cyawe. Kandi nkubwiye ikintu bikora. Akwaga mugiye gukira. Nakubwiye ngo bariya bose ba Shadibu bamarira bose na ba Bwiza bariya bose uba ubona ku mateleviziyo uramukirita akemera utirengagije na Yorode Queen. Bikaze mbazi mabo ngabo Marina Hana Rode Queen. Bose bose. Ariko urazi n'ikindi bindi nyine bindi shyira. None njyewe uzi ko mba nkubeshya? Imbeshya n'iwaba umbeshya ibyo n'ibindi. Mba nkubeshya rega. Ko mbona ari byinshi se none? Ese wari uzi ngo ariko ikindi kintu kimwe birarangiye byarangiye ibisigayemo n'iby'abandi n'izindi ngamba. Ndetse ibi ngibi biramarira. Ndetse nyine mbanze mubwire urabizi neza. Ndetse ntabwo wowe ufite ubu ngubu. Ahubwo urabizi neza ntabwo nakubyaye sibyo nta nubwo ndi n'umuhungu wawe. Esa wowe. Burya nyine pe ako shaka urazi n'ikindi akaba nestinge bino bitabi bya Ako kantu ni kabi. nestinge bino binuza byawe nibicamo ni mu Rwanda kwishyura sibyo? Ntabwo unyishyura. Wenda Amazi, kwishyura we uramenye. tuza wenda kwishyura. Ako kwisi se ngewe ibyo birimo kuza no by'abapfa. Ni indambi. Mudugu si ibintu noneho by'amagambo ibi mubwira ndabyiboneye noneho. Iki se kandi? Nyashi wa mugabo wa hariya hepfo ndamwiboneye arimo gucuruza urumogi. Nyashi tuzi wari. Nyashi. Ari gucuruza ibiki? Urumogi gutya mwa bya bikoti aba yambaye harimo urumogi. Harimo ibitaro. Nimba uzi ko nkubeshya tugende hamwe Tugende abari tugende turebe ibyari. Ntabwo yari Shadibu, Rihanna, Beyonce, Joyeze mo bebe. Yesu! Ntabwo mushaka Joyeze uzasubira iwanyu. Joyeze akaza Beyonce, Mayoro the Queen none nahita nkenera ka mukaru. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Ibyapa noneho. Ubwo reka niryamire. Ubwo ndose amafu yagiye mu gikombe cyiza. Agakuma niga kose Umusamariya yavuze. Buno butabi sha. Mirere na mirere waraye. Mbona muguze. Ariko sha kari agatabi kari ubumara ko mu kana kanyweye gaciye mu mazuru aka gace no mu kanwa numva ariko bamujyama nimba ari nabyo atuwakora sha yaranakize wumve ngo yanakwica karaye ubwo se no kote ryanjye naryo rero si imifuka wimutse se ko gusa sha wagira ngo ni isonga ko nareba ishawu ikamisha mishashi. Ese ubundi burazi ko nzamwishyura saba duha ibintu byica urubyiruko ubwo wenda yizana najya kumurega no kwa mudugudu ahubwo nzakuzana ibintu byica urubyiruko urubyiruko ni imbaraga z'igihugu kandi zubaka vuba karankoraho kabisa sha data noneho bakoreye naramenyereza wa mukaru sha ubwo ikibiriti cyane ndamyakirihera sha kuba nagisize no mu rugo ahubwo ariko cyo ukuntu najya gutira. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Samariya azasabana na nyina. Menye ako kantu ni kabi.